urashinjwa kudashaka vuba. Urazashaka ryari? Ufite umukunzi ubundi? Mwerutse kwa muri Swadiri mwerutse kwa kitwa Kanyombya. Igitekerezo cyari cyane nicyo wanditse filimi imwe mwavuze ati no muntu twamwifakisha nubwo mwabonye n'ahantu afite ari gukinira byagenze bite kugira ngo yisange muri Swadiri? Shwadiru nyine ni Shwadiru. Impamvu nyamukuru nifuza kuganiriza hari cyo nimaze iminsi y'uwitwa Nyagahene mwana kinanye mwana banye mu bihe bya kera bya sinema ariko yaretse kugaragara muri video biratuma umwe mu bantu bashasha baba muri sinema bifuza kumufasha. Niki cyatumye abantu bakina filimi ba kera kugeza ubu ngubu bamwe muri bo nta bushobozi bwinshi bahagije bafite. Uruganda rwa sinema mu Rwanda rero ruhagaze rute? Ruhagaze neza kuko noneho rwagiye ku rwego ruri ntago njyewe najya gusobanura ibibazo by'umuntu ku giti cye cyane cyane mu gihe tutabana mu rugo cyangwa tutabana umunsi ku munsi ngo menye se yafataga ikingana gite yakimazaga iki ntago nkwiye kujya gusobanura ikibazo cye. Twatangiranye cye amukarujanga ntago twatangiranye bariya barananze ahubwo bakabaye bamakaze. Meze neza cyane. Waje mu bitaramo by'abahanzi cyane? Naje muri MTN Iwacu Muzika Festival ya 2024 hano Gicumbi. Biragaragara umwana wambaye bisa nkaho kabisa barakuyoreye. Kubera ko njyewe n'ubusanzwe ndi ambassadeur wa MTN. Yego. Urumwe abantu bavuga amafaranga menshi n'ubundi. Amafaranga ntabwo ajya aba menshi tugumya tuyashaka tuyatanga ahora muri sako. Abantu bavuga ko urumwe mu bantu bakize muri kino gihugu mu bantu baba content creator bose. Nusanga uri muzima uzamenye kukize kuko umukiro wa mbere n'ubuzima. Babazava umeze neza? Meze neza. Impamvu nyamukuru nifuza kuganiriza hari cyo nimaze iminsi y'uwitwa Nyagahene mwana kinanye mwana banye mu bihe bya kera bya sinema ariko yaretse kugaragara muri video biratuma umwe mu bantu bashasha baba muri sinema bifuza kumufasha. Niki cyatumye abantu bakina filimi ba kera kugeza ubu ngubu bamwe muri bo nta bushobozi bwinshi bahagije bafite. Reka mbanze nkukosore yuko nigeze nyinana na Nyagahene ahubwo njyewe nagiye muri zirara zishya bo basohotsemo kuko nagiyemo nsimbura Kanyombya ntago rero twakinanye. Hanyuma ikindi ni akazi nyine ni akazi sinzi niba urimo kubyumva. Akazi ni akazi. Umuntu utari kuri stage uyu munsi yarayigiyeho umwaka ushize ni akazi nyine akazi gahitamo niba casting itamufashe nta kidasanzwe nuko biba bimeze. Ndumva ari ibyo. Hanyuma babasavana kwaza kugituma abahanzi ba kera b'amafilime cyangwa se abakinnyi ba filime ba kera nta bushobozi bagifite kugeza ubu ngubu kugeza nawe yageze agira imbaraga zo gusorera video cyangwa se zo gufatwa video. Ntago njyewe najya gusobanura ibibazo by'umuntu ku giti cye cyane cyane mu gihe tutabana mu rugo cyangwa tutabana umunsi ku munsi ngo menye se yafataga ikingana gite yakimazaga iki ntago nkwiye kujya gusobanura ikibazo cye. Ubwo ntago nayirebye ngo nyibone nyisesengure nibwo nakabaye nyivugaho mvuga ibintu bifatika ariko nkeka ko igihe yari ariho wenda ubwo bushobozi yabonaga bwamubeshagaho bushobora gushira rero kandi bugashira ku mpamvu zitandukanye ntamenye izarizo kuko iby'isi ni gatebe gatoki. Nanjye nshaka kuba nkora uyu munsi ejo nibikunde nshobora kwizigamira cyangwa se nkayarya nshobora n'ibintu byinshi byabitera ntago mbizi nakubwiye ngo ntago njyewe nabanye nawe umunsi ku munsi niyo mpamvu najya kuvuga ku muntu. Hanyuma basava uruganda rwa sinema mu Rwanda rero ruhagaze rute? Ruhagaze neza kuko noneho rwagiye ku rwego ruri international niko nabivuga. Niba tubonye amasheni aturutse hanze akagura ibihangano byacu byinshi bitandukanye aba ari ikindi kintu cyiza. Amashuri nayo arahari ari kubyigisha mu buryo buri fomo. Urumva rero uruganda ruragenda rukura umunsi ku munsi. Mwerutse muri Swadiri mwerutse kwa kitwa Kanyombya. Igitekerezo cyari cyane nicyo wanditse filimi imwe mwavuze ati no muntu twamwifakisha nubwo mwabonye n'ahantu afite ari gukinira byagenze bite kugira ngo yisange muri Swadiri? Shwadiru nyine ni Shwadiru. Yavuze ko kinari Shwadiru nyine icyo nicyo gisubizo. Kuvuga niba uri Shwadiru ujyamo nka Shwadiru. Niba script utari Shwadiru yakira umuntu nka Shwadiru. Ibirenze ibyo ntabwo ninjye wabisobanura kuko njyewe nanjye ndi umukozi igihangano ni icyazacu TV abo ni baba bafite uko basobanura uko barokirisa abakozi. Urumva rero mugengewe nari project manager cyangwa line producer icyo nshinzwe ni ugufata script bamaye nakandi kazi nshinzwe ariko sinsobanura ibijyanye na management ya projectari yanjye. Yego. Hanyuma babasava urumwe mu bantu bafite abantu ba kera babanye mu ruganda muri filimi ye no kubera iki?
nta nubwo ari n'itegeko ariko ko bajyamo nta tegeko, hari itegeko rihari risobanura iryo se. Ngewe ni casting n'ibitaguhisemo nta kindi kirenze ibyo. Harabigeze bayitabira, hari ikindi gisobanuro se. Harabigeze bayitabira. Nakubwiye ngo akazi ni akazi. Niba casting itaguhisemo nta kindi. Casting uko ikorwa, ushobora gukorwa watumiye abantu bakaza ku murongo ukabaza umwe kuri umwe. Ushobora no gukorwa uri kwandika abantu kubera ko ubazi. Ushobora gukorwa no mu bundi buryo. Ibyo ngibyo rero ni ubwoko bwose bwa casting. Niba nshaka kwandika iyi ngumi nk'abanyeneyemo Stallone, nkakeneramo Chuck Norris, nkakeneramo Jackie Chan, si ngombwa yuko baza ku murongo ngo mbatoranye. Mba mbazi ubwo buryo bwo kubakontaktinga, nabwo n'ubwoko bwa casting. Casting rero niba nyikoze abo bantu nibabonekemo cyangwa bakabonekamo abo twakinanye, tuvuge mu murage, mu ndamutsa, mu nshuti friends za kera, nta muri Seburikoko nta tegeko rihari. Abakera sumbwira nabaye bakanyombya nyine baratuzi banyagahe. Nyine ndi kukubaza abakera nabaye. Nyine abamaze igihe kinini nabivuze nabi, abatangiye kera basi. Tuvuge wenda batangiranye kera amukarujanga ntabwo twatangiranye, bariya barantanze ahubwo bakabaye bamakaza. Urumva njye nagezemo muri 2010 baratangiye muri 2002, none uri kumbwira ngo ntabwo twatangiranye. Bariya ni bakuru, ndi umwana kuri bo, ariko nta kindi kintu kibyishe inyuma. Niba casting yanjye ifite ibyo yashingiyeho ntubyuzuze, ntabwo nyine ugomba kuzamo, kandi nta n'uwo nkwiye kubera ibisubizo, ntawe rwose. Ubuhanzi ni ubuhanzi, ayandi marangamutima ajya ku ruhande. Papa Sava, wenda iyo casting tuyireke, ariko ntushobora kubona ukavuga ngo n'umuntu hari ukuntu atameze, reka nk'umuntu wo mu creator reka mukuremo ikindi kintu nubwo atari akanya ka casting, ariko ngira ukuntu umufasha. Hari ukuntu atameze, iyo ntabwo ari uburyo bwa casting. Imosharame icyo kintu uvuze ntabwo ari casting. Tandukanye ubuhanzi n'ubukuru wa Rouge cyangwa UNICEF. Turi kumvikana, uri kunyumva neza? Niba uri kumbwira ngo murebe aze gukina kubera yuko hari ukuntu atameze, iyo ntabwo ari casting, ubwo si ubuhanzi, ubwo n'ubufasha buri ku ruhande. Wenda yanyiyambaza akambwira ati ndabura iki, ariko wivanga ubuhanzi n'amarangamutima. Hanyuma kuki ubwo bufasha utabutanga Papa Sava? Ubwirwa n'iki ko nabutanga? Nge nza kubutanga, nze nkubwire. Nuko udapostinga. Bibiliya iravuga ngo ukuboko kwawe kw'ibumoso ni gutanga, kw'iburyo ni kubimenya. Kandi nta nubwo nkwiye gukora liste y'abompa ngo nze kuyivuga imbere ya televiziyo. Bashobora kuba ari abo cyangwa ari abandi, kuko nabo barimo abo nafashije muri abo ngabo, ariko ntabwo nshinzwe kubafasha bose, kuko nanjye nkwiye kwifasha, nkafasha nabi iwacu, nkafasha n'abandi nyine. Itegeko ririho ibyo bintu tujye tubikora no mu marangamutima. Ntago ubuhanzi ari koperative, ntago ubuhanzi ari ONG y'ubufasha. Hanyuma Papa Sava igeze kure cyane, reka tubare 1000, yarenze 1000, ama episode 1000. Izakomeza kugeza ku 2000 bingahe cyangwa urakeye undi mushinga mushyashya? Izakomeza kugeza igihe ibitekerezo bibuze. Ntago wabibura Papa Sava. Nyine nibyo ndi kuvuga, kuko turazizi nizo hanze zigira no zageze no ku ma episode 10,000. Nta mpamvu rero kumbwira ngo zageza kuri bingahe, nikurambirwa uzajya ahandi. Hanyuma icyo ni kimwe. Icya kabiri, ibindi bihangano nabyo birahari, kuba byaba bihari nayo igakomeza, twe twenyine warayibonye, sibyo? Hari n'izindi uzabona vuba ngaha zigiye kuza, hari nini, hari ubwo ndavuga indende, hari n'ingufi y'amashots, hari za festival, amaseri zirahari. Rero nta erega sinzi iyo pressure yo kujya ku muhanzi ngo uzageza ryari, kutasohoye indirimbo, kutasohoye filime, ubundi zibyo ni content muba mukeneye. Hanyuma Papa Sava, ndi gusoza, urashinga kudashaka vuba, urazashaka ryari? Ufite umukunzi ubundi? Ufite umukunzi uzashaka ryari? Nta gisubizo ngo wayeho, mbaza ku kindi. Mbaza ku kindi. Uzakora ubukwe vuba se? Mbaza ku kindi. Wagize uzabukora? Mbaza ku kindi. Papa Sava, muri Rwanda rw'imyidagaduro hari abantu ujya ubona abahanzi ukavuga ngo uyu muntu yataba ari umuhanzi, ari umuririmbyi, filime yabishobora neza, nyine nk'umuhanga, ijisho nyine ry'umukiriyeta. Hari umuntu ujya ubona waberwa na filime mu bahanzi bari banarimo, twanakoranye nka Bruce Melody, twarakoranye mu Nshuti Friends, kandi yabikoraga neza. Niyo ari gukora ibiganiro uramubona yuko muri genre ya sitcom iri dramatique cyangwa iri comique yaba arimo neza cyane, n'abandi barimo benshi. Erega umuntu wese yabaje kuvuga akaririmba yakina filime,
iki cyagorana ni ukuba main nanjye se none we ntago ufite facial expression sindirimbe hari kandi uranarya ukanywa. babazaba nagushimiye cyane hanyuma agira ijambo rimuvuga kuri witwa Nsabi rimwe yego Nsabi nyine turakinana. okagira ikintu nshimira kuri Nsabi gira ikintu uvuga basi kuri Nsabi. Ni umuhanga mu gufata mu mutwe, ni umuhanga mu gusetsa, hanyuma ni n'umuhanga mu kumva inama z'aba directors. Thank you cyane nagushimiye cyane. Yego.